Yes, turi kumwe na Mademoiselle Zimurinda Umuhoza Marie Francine ni presidente wa komite y'urubyiruko gatolika ku rwego rw'igihugu. Tugiye kuganira tubwire kuri uyu munsi w'urubyiruko gatolika ku tariki ya 30 wizihizwa, atubwire ubutumwa yageneye urubyiruko muri rusange. Ariko reka mureke yongere abanze atwibwire, yibwire abadukurikiye. Amazina yanjye ni Zimurinda Umuhoza Marie Francine, ariko benshi banzi kuri mama. Nkaba ndi presidente wo muri komite y'urubyiruko gatolika mu Rwanda, nkaba ndi n'umuskuti, nkaba mpagarariye abaskuti muri East Africa. Yego, urakoze cyane. Tutaratangira, wabanza ukatubwira imikorere ya komite y'urubyiruko gatolika uko ibiteye, yuko urwo rwego ruba ruteye n'ibikorwa byarwo. Ahanini urwego rwa komite y'urubyiruko gatolika mu Rwanda, navuga ko ari ni nk'ijambo ryahawe urubyiruko, aho twebwe nka komite duzamura ibibazo cyangwa se tukavugira urubyiruko muri rusange bitewe n'ibyifuzo byaturutse mu madiyoseze, mu masantrali, mu maparuwasi, tukabasha kubigeza ku rwego rw'igihugu nka komite. Iba yubakitse gute komite? Uburyo iba yubakitse, ibigizwe na perezida cyangwa perezidante wa komite, umwungirije, sekretere, umubitsi ndetse n'umunyamabanga. Uyu mwaka twizihije umunsi w'urubyiruko, uyu mwaka wabonye ute n'ibikorwa byagiye bikorwa, mwagiye mukora ni ibihe? Njye maze igihe kinini muri komite. Uyu mwaka uri mu mwaka watugoye cyane, bitewe n'icyorezo cya COVID, bitewe n'impinduka n'ingamba zagendaga zifatwa. Ibyo twari twateganyije ibyinshi ntabwo byagezweho, twahuye n'imbogamizi nyinshi, ariko twagerageje mu mbaraga dufite gukora ibyo tugomba gukora. Hari nka forum y'urubyiruko igiba ku rwego rw'igihugu itarabashije kuba umwaka ushize, bitewe n'uko ari igikorwa gihuza abantu benshi kandi tuzwi icyorezo bitari kudukundira. Iyo forum ntiyabashije kuba. Hari ibikorwa byinshi bitagiye bikunda kuba kubera COVID, ariko twagerageje nabyita gukoresha imbuga nkoranyambaga mu bikorwa by'urubyiruko. Twagiye dushyiraho amanoveni kuri Zoom, tukorganiza amanama, amasengesho. Ibyo byose twarabikoze mu buryo bwa tekinoloji, bitewe n'uko ibikorwa bihuza abantu bitari bishoboye gukunda. Igihe nabwo tudohorewe, ingamba zitworohereye, twagerageje gukora ibikorwa uko tugiye tubishoboye mu madiyoseze, mu maparuwasi ndetse no mu muryango wa Kiliziya Gatolika. Yes, uri umujene, uri n'umukobwa. Icyifuzo cya komite, ubereye umuyobozi, murifuza gute umukobwa w'umukristu w'umugatolika mu Rwanda? Umukobwa w'umukristu w'umugatolika mu Rwanda, icya mbere agomba kuba yizera Imana, yarabatijwe kandi ari n'umuryango wa Kiliziya Gatolika, akora ibikorwa bya Kiliziya, asenga kandi akunda Yesu. Yego, turi mu bihe bikomeye bijyanye n'ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ryatwaye abajene, cyane cyane abakobwa. Hari abashobora kuryangirikiramo, hari abo rishuka, hari n'abo ritwara. Icyo kintu cyo urakivugaho iki? Icyo kintu rero ni challenge ikomeye, ni ikibazo gikomeye, atari muri Kiliziya gusa ndetse ku rwego rw'isi. Kumanaginga social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga biragoye ku rubyiruko, cyane ko byadutwaye. Ariko twe twaraprofise nka komite, nk'urubyiruko, bitewe n'igihe tugezemo, turi muri vision, twaranayirenze. Twagerageje gukoresha ubwo buryo bw'inkoranyambaga, noneho twebwe dutanga ubutumwa, tugezaho ubutumwa ku rubyiruko, dukora amasengesho. Hari noveni zakorwaga kuri Zoom uko tubishoboye, tukandika amasengesho kuri za WhatsApp, tugasharinga flyers. Twagerageje kwebwe kubibyazamo umusaruro izo social media muri iki gihe twari turimo. Reka dusoreze ku kantu kajyanye n'umukobwa twakwibanzeho cyane. Hari icyitwa gukumira ibibazo bishobora kuvuka ku mukobwa. Nk'umuntu uyoboye komite y'urubyiruko, ni gute, ni n'ubuhe butumwa utanga ku gukumira icyatuma umuntu ata ubusugi ava mu murongo w'umukobwa, akaba yatwita imburagihe cyangwa se indi idateganijwe? Icyo navuga rero, umwana w'umukobwa burya n'ufite umuco, n'uwarezwe, kandi igiti kikorwa kikiri gito.
rero yo warezwe neza mwiterura ukarerwa neza ugakurira muri andura nziza uri kumwe n'abantu beza ugakurira muri kiliziya uri umukristo n'ababyeyi cyo gihe ahanini inshingano nyinshi abari ababyeyi kuko tuzi ko muri kiliziya haho na komisiyo y'ababyeyi ahanini nayo ifite uruhare rukomeye muri komisiyo y'urubyiruko kuko komisiyo y'ababyeyi iri muri komisiyo ifasha komisiyo y'urubyiruko rero umwana w'umukobwa abagomba gukora umukobwa wirinze ufite mu cyongereza bita self confidence cyangwa se wiyubashye umukobwa usenga kandi burya uvuga ngo roho nzima iba mu mubiri muzima rero iyo uri umukobwa ufite indangagaciro umukobwa wa mukristo umukobwa usenga ubasha kunesha ibigeragezo kandi hari ibintu byinshi utageramo bitewe n'uko uba warinzwe n'Imana n'isengesho kadusoreza ku kintu kijyanye n'urubyiruko muhagarariye hari ikintu kitwa ibiyobyabwenge n'ubuhe butumwa utanga mu bijyanye no kwirinda ibiyobyabwenge kuko biragaragara ko n'abakungu n'abakobwa bose byabageze iyo icyo cyorezo turabibwirwa kenshi byonyine n'izina ryabyo tubyumva ko ibyo by'ubwenge kandi nk'uko insanganyamatsiko itubwira ko rubyiruko haguruka ujye guhama ibyo wabonye ntabwo uzajya guhama ibyo wabonye uri muri ibyo biyobyabwenge ntabwo uzakora umurimo w'Imana warayobye rero rubyiruko mureke duhagarare duhamye dushikame dusenge tureke kujya muri ibyo kuko uwo mwanya icyo navuga rubyiruko rujya mu biyobyabwenge ni uko rufite umwanya wo gupfusa nibyo tunarwanya muri kiliziya tuzana imiryango ya kiliziya katolika twiye tubabumbire hamwe tubarinde guta umwanya bajya mu bintu bitafitiye umumaro tubereke inzira ikwiriye rero rubyiruko muze mu miryango ya kiliziya katolika muze mwegere kiliziya dufatanye hamwe dusenge tubesheho n'isengesho ndetse tugire n'ibikorwa dufata kumera hamwe kuko dusengera umugozi umwe bityo tuzakora ikintu gikomeye ibyo byose uvuze umuntu agomba kuba afite amafaranga ariko kwizigama cyabuze mu rubyiruko ko hakorwa iki biragoye kwizigama nta kintu ufite biragoye niyo mpamvu urubyiruko turushishikariza kwihangira imirimo nanabikomoza nk'uko muri uku kwezi k'urubyiruko turangije aho urubyiruko twayikoze ibikorwa byo kubigisha ibikorwa byababeshaho aho ari abigishijwe gukora amaji ashobora gukorwa nk'ubucuruzi ari abigishijwe gukora amasabune ashobora kuvamo ubucuruzi ndetse muri kiliziya dufite gahunda y'ibimina n'amakoperative aho dushishikariza urubyiruko kwiyegeranya bagakora ibimina bagashyira hamwe make bafite hari ndavuga nk'ari nk'amadiyoseze urubyiruko rwakoze ibimina barateranya amafaranga bagura ingurube barorora bahere ku ngurube ebyiri ubu ngubu bamaze kugera ingurube nyinshi cyane zigera mu ijana urumva ni igikorwa cyiza aho niho watuma hazamo no gusevinga rero twibumbire hamwe urubyiruko dufatanye duhuze imbaraga uburyo dukore ikintu gikomeye tuzarinda n'ubukene arakoze cyane rero Zimurinda Umuhoza akaba ari perezidante wa komite y'urubyiruko gatolika mu Rwanda turamushimiye ku nama nziza impanuro ndetse n'ikiganiro ahaye urubyiruko kuri uyu munsi w'urubyiruko gatolika mu Rwanda urakoze cyane Padiri Omoniye ushinzwe urubyiruko ku rwego rw'igihugu muri kiliziya gatolika twagira ngo atwibwire hanyuma atubwire uyu munsi w'urubyiruko gatolika mu Rwanda anatubwire amavu n'amavuko y'uyu munsi ndetse n'insanganyamatsiko nitwa Padiri Evariste Nshimyumuremyi ndi umupadiri wo muri diyosezi ya Kabgayi ariko nkaba nkora mu nama y'abepiskopi nkaba ndi umunyamabanga wa komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ikenerabushyo mu rubyiruko uyu munsi rero tariki 30 z'ukwezi kwa mbere 2022 twijije umunsi w'urubyiruko gatolika mu Rwanda ukaba ari umunsi wijihirijwe muri paruwasi zose zigize kiliziya gatolika mu Rwanda by'umwihariko ku rwego rw'igihugu tukaba twawijihirije muri arikidiyosezi ya Kigali muri paruwasi Regina Pacisi aho twawuhimbarije mu gitambo cy'ukaristiya yayobowe na nyiricyubahiro Antoine Kardinali Kambanda uyu munsi rero twawijihije ku nshuro ya 17 muri kiliziya y'u Rwanda ukaba ari umunsi ufite inkomoko ku munsi mpuzamahanga w'urubyiruko washyizweho na mutagatifu Papa Yohani Pawulo II mu 1985 kuva icyo gihe wagiye wizihizwa ku munsi mukuru w'amashami
noneho mu Rwanda aho watangiye kwizihizwa mu 2006 utangira kwizihizwa abepiskopi bawushyize mu kwezi kwa mbere cyane cyane ku munsi wegereye munsi mukuru wa mutagatifu Yohani Bosco nshuti y'urubyiruko wabaye umurezi w'urubyiruko cyane ku buryo bugaragara impamvu bawushyize mu kwezi kwa mbere nuko ukenshi umunsi w'amashami wahuriranaga n'igihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi kandi muri icyo gihe ntabwo ibikorwa by'imyidagaduro n'ibirori nk'ibi ngibi biba byashoboka ubwo rero niyo mpamvu bawushyize muri uko kwezi kwa mbere ku cyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa mbere tukaba rero ariho twawijihije hanyuma buri mwaka nk'uko bizwi tugira insanganyamatsiko tugenderaho mu kwizihiza uyu mwaka rero insanganyamatsiko dusangiye n'abakristo n'abajene bo muri kiriziya y'isi yose niyo dusanga mu magambo yo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 26 umurongo wa 16 amagambo agira ati haguruka kuko nkugize umuhamya w'ibyo wabonye na magambo Yesu yabwiraga Pahulo igihe aramaze kumubonekera agiye Damasi gufata abakristo akamwiyereka yamara kumwiyereka Pahulo mutagatifu gihe yabuze icyakora yayobeye uko abigenza Yesu akamubwira ati haguruka ubu noneho ugende ubwire abantu bose ibyo wiboneye ugende ubahamirize ko twahuye kandi ko nyine uwo duhuye mukiza nkamuhumura ubuhumyi bwose nkamuha urumuri rutuma abona neza wakurikije ugushaka kw'Imana rero iyi nsanganyamatsiko papa ayihitamo akaba ashishikariza urubyiruko narwo guhagurukana n'imbaraga zarwo zose uko zingana cyane cyane nabo bakaba bogeza butumwa hirya no hino cyane cyane muri bagenzi babo bakagaragaza ko umuntu nubwo ashobora kugira ibibazo bitandukanye ariko ibibazo bitamuherana ngo ahere hasi ahubwo ahamagarirwa kubitsinda akabaho yishimye kubera ko Kristo yazutse kandi Kristo ari muzima ibikorwa byabayeho hari ibikorwa bihugura abajene mu by'ukwemera ndetse no bibafasha kuri roho muri ibyo bikorwa rero harimo imyiherero yagiye iba mu maparuwasi atandukanye bakurikije imibare yemerewe guhura hari ndetse gushengerera Yesu Kristo mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya by'umwihariko ariko hari na noveni isengesho ry'iminsi 9 ryateguraga uyu munsi yari rifite insanganyamatsiko igira iti kuba umujene ni umugisha ni amahirwe ibyo ni ibikorwa bitandukanye byagiye biba hanyuma izingiro ryabo ryo rikaba ryabaye igitambo cy'Ukaristiya cyatuwe ahantu hose mu Rwanda bazirikana urubyiruko kandi barusabira hanyuma ibindi bikorwa ni ibikorwa by'urukundo muri kiriziya turabizi neza ko bimwe mu biranga abakristo ari urukundo Yesu yavuze ko cyo bazamenyeraho ko turabigishwa be ari urukundo tuzaba dufitanye kandi urukundo ntabwo ari amagambo ntabwo ari indirimbo gusa rugomba no kugaragarira mu bikorwa ibyo bikorwa rero by'urukundo hari mu gufasha abakene ari ukwegeranya inkunga z'amafaranga cyangwa se ibiribwa n'imyenda n'ibindi bikoresho byagiye biba rero mu maparuwasi atandukanye abajene basura abarwayi basura abakene basura abatishoboye bagenda babafasha ibindi bikorwa rero ni ibikorwa by'imyidagaduro biba birimo imikino imbyino imivugo indirimbo n'ibindi bifasha abajene kugaragaza impano bafite ndetse no kwidagadura ariko byo urebye ntago byigeze biba bitewe nuko icyorezo cya COVID-19 kidatuma abantu begerana ngo bakore bene ibyo bikorwa kuko babikoze bakwanduzanye ibyo nibyo bitabaye ariko ibindi urebye byarabaye kandi byagenze neza tugize amahirwe urubyiruko gatoreka ruranyotewe uzi ko hari ikintu rukunda rutajya rubura cyitwa ikoranero ry'urubyiruko ibihe biramutse bigenze neza muri conference episcopale igihe inama y'abepiskopi gatoreka yateranaga yemeje ko uyu munsi ushobora kuzaba bitewe n'uko ibihe bizabimeze urubyiruko rukeneye kumenya kuri icyo kintu nibyo koko nk'uko bivuze mu kwezi kwa 12 ubw'inama y'abepiskopi yateranaga mu myanzuro yafashe harimo ko ikoraniro ihuriro ry'urubyiruko forum national igomba kuba ikabera ikabwayi nk'uko byari biteganyijwe igihe yasubikwaga ikaba ariko hakurikijwe uko icyorezo cya COVID-19 kizaba kimeze n'ubundi igitekerezo kiracyariho wenda haracyariho kureba uko icyorezo kigenda kitsindwa cyangwa se gicogora no kuvugana n'inzego zitandukanye kugira ngo tubyemeze neza ariko abajene bakomeza bakitegura kuko uko tubona ibihe bimeze birashoboka gusa ntago nabizeza ko
imibare isanzwe y'abajene bajyaga baza muri iryo huriro babaga bagira mu 5,600 kuzamura byo ntago nabizeza ko bizashoboka kuko hari bigomba guhinduka mu bitegurire y'iryo huriro mu gihe cyose cyorezo cya COVID-19 kizaba kigihari ariko byo ne haba hatabayeho ko icyorezo kiba kigifite ubukana ngo kibe abantu bacyandura cyane ndahamya ko nta kizabuza iyo forum nationale kuba ikaba usanzwe amatariki y'abepiskopi bashyizeho no guhera ku itariki 17 z'ukwezi kwa 8 kugeza kuri 21 muri uyu mwaka nyine 2022. Akuri ibi by'imikino itarabaye ijyanye yenda n'umupira w'amaguru n'ibindi ntabwo urubyiruko rwari rwicaye byari byo byose aho bari mu maparuwasi baragerageza kugenda yenda bakina n'iki mubashishikariza kugira ngo byibuze buri paruwasi bifite ikipe y'umupira wayo nubwo irushanwa ritaba ariko iyo kipe ibihari kuyangishanwa niriba kamukaribaye we kuzaba umwanya wo kwitoza aho kuzaba umwanya wo kurushanwa. Urakoze ubundi nta nubwo ari bishya ibyo by'imikino byari bisanzwe bibariho byari biriho n'ubundi amakipe ariho abajene ntago abajene gukina biba mu maraso iyo wahaye ibikoresho ukabaha imipira ukabaha n'ibindi bikoresho bakenera ukabereka ko bashyigikiye n'ubundi iyo kipe ibiriho amakipe rero n'ubundi ariho mu maparuwasi igisigaye ni ukubona ko noneho abantu bemerera guhura bagakina uvuze uti biremewe noneho tugiye gushyiraho shampiyona nta gushobora kubura amakipe ariho ariko tubashishikariza ko bakomeza nyine kwitegura ku buryo igihe bizashobokera ibi byose bizaba.